gute wabuze iby'amateka y'u Rwanda rwo hambi wabuze iby'abami bayoboye u Rwanda cyangwa wigeze ubyumvaho muri iki cyegeranyo tugiye kubabwira amwe mu mateka ya Rosalie Gicanda umwamikazi wa nyuma u Rwanda rwagize iyi ni Road 250 nye nitwa ako guteta Theodette Rosalie Gicanda wishwe muri jenoside yakorewe abatutsi akikirwa mu cyahoze ari prefecture ya Butare niwe mwamikazi wa nyuma u Rwanda rwagize mu mateka yarwo mbere y'uko ingoma ya cyami cyuri gihe akaba ari umugore w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa nta wundi mwamikazi wabayeho nyuma ye kuko umwami Kigeli wa kane Ndahindurwa wabaye umwami wa nyuma u Rwanda atigeze ashaka ndetse yatanze ari ingaragu ku myaka 80 y'amavuko. Gicanda Rosalie yavukiye i Rwamagana mu mwaka w'1988. Yakuze ari umukobwa muremure benshi bemeza ko yari mwiza kandi ko yarangwaga n'ikinyabupfura n'isoni nyinshi. Ibi byagaragaye cyane umuhango wo gutoranya umwamikazi ni ukuvuga uwagombaga kuba umugore w'umwami hari ku ngoma ya Mutara wa gatatu Rudahigwa ubwo habaga umuhango wo gutoranya umwamikazi icyo gihe abakobwa bose baratoranyijwe bagombaga guca imbere y'umwami Rudahigwa bambaye uko bavutse ndavuga ubusa ariko bigeze kuri Gicanda araturikararira bitewe n'uko atashoboraga kubyihanganira ibi bikaba ari nabyo byatumye umwami Rudahigwa amuhitamo bitewe n'imico ye myiza tariki 16 Mutarama 1942 nibwo Rosalie Gicanda yashingiranywe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa waje kubatizwa agahabwa izina rya Charles Léon Pierre bakoze ubukwe bashyingiranywe imbere y'Imana cyane ko icyo gihe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yari yaremewe kureka imigenzo y'imyemerere gakondo akabatizwa agahabwa izina rya Charles Léon Pierre ndetse u Rwanda karutura Kristo umwami Gicanda Rosalie niwe mwamikazi wa nyuma w'u Rwanda yabaye umugore wa kabiri wa Rudahigwa nyuma y'uko uwa mbere ari we Nyiramakomari yari yirukanywe icyo gihe bamuzizaga ko atabyaraga gusa Nyiramakomari yaje gushyingiranwa na Nyirimbirima mwene Nshoza Mihigo babyarana abana benshi bitangira kuvugwa ko Rudahigwa ari utabyara tariki 25 Nyakanga 1959 umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari warabatijwe Charles Léon Pierre yaratanze apfa urupfu rutunguranye cyane mu mwaka w'1961 ubwo hari inkubiri yo gushaka kwimakaza ubutegetsi bwa Repubulika wari perezida w'u Rwanda icyo gihe Charles Kayibanda yirukanye mu Rukari umwamikazi Rosalie Gicanda mu rwego rwo kuzimanganya burundu ingoma ya cyari n'ibimenyetso byayo Rosalie Gicanda yakomeje kuba mu mujyi wa Butare aho yiciwe muri jenoside yakorewe abatutsi afite imyaka 66 y'amavuko hari tariki ya 20 Mata 1994 Rosalie Gicanda yishwe arashwe ku itegeko rya Lieutenant Pierre Bizimungu ndetse na Dr. Kageruka wari umuganga mu bitaro bya kaminuza ya Butare bose bahawe amabwiriza na Captain Idefonse Nzerimana Gicanda bamwicanye n'abandi bagore batandatu bari inshuti ze hamwe n'abandi bo mu muryango we bakaba barabajyanye imbere y'ingoro y'umurage w'amateka y'u Rwanda i Butare barabarasa umwana w'umukobwa waje kurokoka
niyo basigaye bari inkuru y'urwo uyu mwami kazi nabo bari kumwe bapfuye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda Lieutenant Bizimungu Pierre n'umusirikare muto witwa Aloyse Mazimpaka bahamijwe n'urukiko rwa gisirikare icyaha cyo kwica umwamikazi Rosalie Gicanda Lieutenant Bizimana ahita akatirwa igihano cyo gupfa cyari cyemewe mu Rwanda icyo gihe naho Mazimpaka akatirwa igifungo cya burundu tariki 6 Ukwakira 2009 Captain Defense Nzeyimana wahoze akuriye ibiro by'ubutasi aryoza ibyaha bya Jenoside yafatiwe I Kampala mu gihugu cya Uganda maze ashyikiriza urukiko mpanabyaha rwari rwarashyiriweho u Rwanda rwakoreraga I Arusha muri Tanzania tariki 19/2012 ahanwa n'icyaha cyo gutanga itegeko ryo kwica umwamikazi Rosalie Gicanda kimwe n'ubundi bwicanyi bwakozwe muri Jenoside ahita akatirwa igifungo cya burundu mu rwunge rw'amashuri rwa Metende Nyanza tariki ya 20/2012 ubwo habaga umuhango wo kwibuka ku nshuro ya 18 umwamikazi Rosalie Gicanda Musenyeri Anset yashimangiye uburyo Rosalie Gicanda yaranzwe n'ubupfura bwo kwicisha bugufi kwiyoroshya no kumva buri wese kuko yiyamburaga icyubahiro cy'ubwamikazi agasabana na rubanda rugufi yasobanuye uburyo yari umuntu wakundaga gusenga uko bwije n'uko bukeye ibyo bikaba bizwi cyane n'ababikira bo mu muryango baba bene bikira bahoranaga nawe ubu umubiri w'umwamikazi Rosalie Gicanda uruhukiye imwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wari umugabo we ndetse n'umwami Kigeli wa kane Ndahindurwa uherutse gutabarizwa mu mwaka w'2016 umwamikazi Rosalie Gicanda Imana ikomeze muruhukirize mu mahoro uramutse ushaka ko tukubwira ku bandi bami bayoboye u Rwanda cyangwa abamikazi cyangwa ku yandi mateka yo hambere watwandikira muri komenti mwakoze kudukurikira iyi ni Roti 250 njye nitwa Aho Guteta Theodette kugira ngo mukomeze gukurikira ibyo tubategurira mukore subscribe share like na comment